Nshuti bakunzi ba Mr. Joy, ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu. Ntabwo twabageza amakuru twirengagize ibibazo igihugu cya Congo kiri guhura nacyo, ndetse tukaba turi bwerekeze n'ahanga muri iki gihugu cy'u Rwanda mu makuru, nayo akaba ari bwaze mu buryo burambuye, ndetse n'igihugu cya Burundi, ndetse tutavanyemo n'igihugu cya Tanzania ndetse n'icya Uganda. Ni mu gihe kandi amakuru yose y'isi yose turi bwayabagezeho kubw'imbaraga zanyu. Mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazogera kugira ngo tubashe kugenda na buri uko bwije n'uko bukeye. Nshuti bakunzi ba Mr. Joy, ndakimwe nk'uko usanzwe bagezaho amakuru akaba ari Mr. Joy, nda ni kimwe nk'uko amakuru yacu tugiye kuyahera mu gace ka Kirorirwe ndetse na za Rubumbashi. Muri Rubumbashi ibintu bikomeje kugenda ute? Tega amatwi wumva amakuru meza cyane yizewe kuri Mr. Joy, nda muri Rubumbashi. Ubwo twe tugiye kubabwira ko tugiye kubasobanurira nuko ibintu byaje kumera nabi, ndetse aho umutekano ukomeje kugenda uba mukeya, ndetse kugezana n'izi saha aho igihugu gikomeje kugenda kiba ikibazo gikomeye. Ni mu gihe kandi amahanga nayo akomeje kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi afite ubunararibonye ndetse no kwigirana juwa mu bijyanye no kuba yazana umutekano mu gihugu cye, ngo ko ari ibintu amenyereye. Nubwo twabageza amakuru twirengagize, uyu mugabo Perezida Tshisekedi Chilombo ukomeje kugenda avuga ko M23 ikomeje kugenda igaragaza imyitwarire mibi, ndetse ngo kwirimo igenda ifashwa n'ibindi ibihugu bitandukanye. Ni mu gihe kandi abaturage bamwe muri bo bavuze ko M23 yaba iri kubeshyerwa, ahubwo ko iri gutabara abaturage mu buryo bwihuse cyane, kimwe nk'uko bari guhura n'ibizazane bitigeze bibaho. Nabwo twabageza amakuru twirengagiza ibibazo biri kugenda bicacana hirya no hino, cyane cyane twibanze mu gace ka Mweso, aho Abarundi bari kwicwa buri saha n'umunota, ndetse no mu gace ka Sake. Ni mu gihe kandi ibingibi biri kugenda bigaragaza isura mbi itari nziza kugezana n'izi saha, aho ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba. Nshuti bakunzi ba Mr. Joy, nda kimwe nk'uko twavuze ko buri kimwe cyose tuzaba tukibagerezaho ku gihe, nuko twavuze ko tugiye kuzajya tubageza amakuru meza cyane kandi mashyashya kugira ngo tubashe kugenda. Ni mu gihe kandi dukomeje kugenda tubiyegereza, kandi mukagenda namwe mutugezaho ibintu byiza cyane. Ni mu gihe ntacyatuma tutabashimira muri supporting mukomeje kugenda muduha hirya no hino kugezana n'izi saha, aho ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko ngo abaturage ba Congo ngo kuba arimo batabagwa na emu, aho kugira ngo batabagwe na FARDC cyangwa se n'igihe polisi cya Congo. Ni mu gihe kandi ibingibi byose biri kugenda biba, Perezida Tshisekedi ari kugenda arebera ndetse nagire icyo abitangazaho. Reka tunyarukire mu mujyi wa Kichanga. Uyu mujyi wa Kichanga ni umujyi ukomeye cyane, ndetse urimo n'ubutunzi cyane cyane ubukungu jumba, ndetse kugezana n'izi saha aho igihugu cya Congo cyagiye kigaragaza amarangamutima amabi cyane. Reka tubabwire ko ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera, ndetse iyi ntera ikaba ariyo kwandikwa mu mateka kugezana n'izi saha, aho igihugu cyakomeje kugenda gisigara mu bukene ndetse no mu bugwayi budasanzwe, bitewe n'uko bari kugenda bahura ibizazane bikomeye cyane. Ni mu gihe Perezida Tshisekedi yavuze ko umunsi ari bwongeye gusubira ku ntebe y'ubuperezida bwa Congo, ngo ko agiye kurema igisirikare cya FARDC, ahasigaye akabasha kuba yazana umusanzu ukomeye cyane, ndetse kugira ngo igihugu cya Congo gisigarane umutuzo cyangwa se gisigarane ubunararibonye mu kugira umutekano.
ntabwo twabagezaho amakuru twirengagiza ibibazo biri kugenda bicacana hirya no hino kugeza aho isi ikomeje kugenda igaragara mu ishusho mbi bitewe n'uko itari kugira icyo ifasha igisirikare ndetse cya emu kiri kugenda gihohoterwa mu buryo bumwe butari ibwiza cyane. Reka tubashe kunyarukira kuri uyu mugabo. Uyu mugabo ni Moise Katumbi mu gihe akomeje kugenda abaho yiturije bitewe n'uko hari ikintu kitari kugenda neza. Ni mu gihe kandi ibi byose byagiye bivugwa ndetse bikavugwa ko bifite kuzafata izindi ngamba zikomeye cyane bitewe n'uko ngo bari kugenda birengagiza cyangwa se bari kugenda bavuga ko abaturage n'ubundi ngo abenshi bari kugenda biyegereza igisirikare cya emu nabo bari kwicwa buri saha n'umunota. Mu butabazi bwinshi cyane bari kugenda bagaragaza cyane cyane nko mu gisirikare cya emu ni uko bari kuvuga ko ngo emu 2023 ikenewe ubufasha bwihuse kugira ngo ibashe kuba yatabagwa ndetse inatabare abaturage bayo bari kugenda bicwa bazira uko baremwe. Reka tubashe kubabwira ko noneho ibintu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba. Inshuti bakunzi ba Mr. Joy Nda TV, reka tubabwire ko noneho ibintu bigiye bigaragara mu isura mbi itari nziza cyane. Reka tubabwire ko noneho ibintu bikomeje kugendana ndetse bikaba bimaze kuvuga ko Perezida Tshisekedi ari kuvuga ko ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka ndetse ubu akaba agiye gushora izindi ngabo zikomeye cyane mu ishyamba rikomeye cyane ku musozi wa za Rucuro, ariko ibi byose bikaba nta kintu bibwiye emu ndetse ubungubu emu nayo ikaba nayo yiteguye ndetse ikaba iri ku myitozo iri hejuru cyane. Nduzi ko Sultani Makenga nawe ari gukora iyo bwabaga kugira ngo ingabo ze nazo zigire icyizere mu bintu bijyanye n'imirwanire. Reka tubabwire ko ibintu bimaze kudutangarizwa twifashishije nk'ikinyamakuru nka Rwanda Tribune cyangwa se Voice of America, nuko bije bigaragaza impamvu ikomeye cyane kuri Perezida Tshisekedi ndetse bikavugwa ko ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba. Inshuti bakunzi ba Mr. Joy Nda basha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazogera kugira ngo tubane 5/5. Reka tunyarukire ku makuru abashije gusohoka kuri General Muhoozi ukomeje kugenda atanga gasopo ku gihugu cya Congo bitewe n'uko bari gushaka kugishyira muri risque zikomeye cyane. Sultani Makenga ubwo baje gutangaza ko ashobora kuba afatanyije na General Muhoozi, ariko uyu General Muhoozi akabihakana. Reka amakuru yabyo turaza kuyabagezaho mu kanya.